Amahoro amahoro bwoko bw'Imana ubasuza ni mugenzi wanyu bwoko bw'Imana Sibomana Anastasi. Yego turi kuri wa murongo wa Irera TV wani duhurireho twungurana byinshi cyane kugira ngo tumenye icyo tugomba gukora nk'ubwoko bw'Imana abagana mu gihugu cyo mu ijuru. Uyu munsi turaganira ku kiganiro kivuga ku bitabo n'ubundi bigaragaza yuko cyangwa byitirirwa iyobokamana kandi bitarimo kwemerwa ku Mana nyirizina. Niho turaza gusanga ibyo bitabo n'ubundi biraza kuba birimo amagambo n'ubundi agaragaza yuko harimo amagambo yo muri Bibiliya, ariko nyirizina harimo n'arimo kugongana na Bibiliya cyangwa avuguruza icyo Bibiliya yavuze cyangwa icyo Imana yatumenyesheje muri Bibiliya. Rero ku buryo burambuye iki kiganiro ku ibi bitabo bitemewe imbere y'Imana cyangwa ku Mana cyangwa birwanya ijambo ry'Imana, turasanga ababikoresha n'ubundi intego yabo babiterwa no kugira ngo bikurure abigishwa benshi inyuma yabo, ndetse babiterwa n'irari ry'indamu mbi ibarimo. Rero niho turasanga ikiganiro ku buryo burambuye ku murongo wa Irera TV 1 tunyuze kuri YouTube. Ndabashimiye ubwoko bw'Imana, amahoro y'Imana bane namwe.